Yo yo yo, ubuzima ni urwenyasha iwi ininjana eke nagiye kwisoko ngura inyanya ndatani bagiwe kugura inyama umucuruzi arambwira ati urashaka inyanya cyangwa urimo gushaka inyama ndamusubiza nti inyama se naje kwibuka ko nagiye ntamufuka nari ntwaye igikapu ariko kirimo busa narabuze ndi eregabu ibirungo biryoshe inyama TikTok niyo yari yantwaye ureba abantu mu mihanda barimo guslaying batwawe niko gukomeza ndangara ubwo bwenge bwagiye right Instagram na Facebook bisigaye biryoshe kuruta inyama nubwo bitanurira ariko ndabikunda kundi bitente no gusimbuka yewe ubuzima ni fresh ni bon ni better ni prank nagiye gusura inshuti yanje mvuga nti naje kugusura arambwira ati waje ariko ndi ku kazi ndamusubiza nti naje ni tayari pe niko na pombe na chipo naje ni tayari pe niko na pombe na chipo ninjiye munzu ndangira gusakuza nsanga ndi munzu y'umuturanyi yari arimo kureba amakuru ya televiziyo arambaza ati urinde n'umuntu waje kwibesha nagize ngo ndi muri buhite ntangira kubyine kama murebi wa kiwingu na konyagi nagiye gusenga nishira imbere niba kwibesha ari byawe ndumva nkeneye imbabazi urasetsa sha iyo ngerageje gutekereza ku kazi nsanga ntekereza ibiro iyo ntekereza ibiro nsanga ntekereza amafaranga iyo ntekereza amafaranga nsanga ntekereza ubuzima bukansubiza ngo fata umwanya uhumeke nagiye kugura phone sha umukuruzi yambaza na storage ndamubwira nti mbayo ifite memory yo kwibuka ibyishimo yaransetsa ati ubu ushaka smartphone cyangwa ushaka megaphone nari mu modoka ndegera kuri radio mvuga ndi kaompere ku station ya YouTube shoferi arambwira ati uyu ni taxi si internet cafe nagiye gusura inshuti yanjye mvuga nti naje kugusura arambwira ati waje ariko ndi ku kazi ndamusubiza nti naje ni tayari pe niko na pombe na chipo naje ni tayari pe niko na pombe na chipo ngwino dushe maze nkushoneshe kutemo tulie show wereke show face y'ubuzima ni buto mureke turyoshe aje kusha maze duhinduka basha nagiye gusura inshuti yanjye mvuga nti naje kugusura arankatira ati ndi kumwe nawe ndamusubiza nti naje ni tayari pe niko na pombe na chipo naje ni tayari pe niko na pombe na chipo yo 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 ubuzima ni urwenyasha iyi ni njyana ya trap nagiye kwisoko nkura inyanya ndatani bagiwe kugura inyama umucuruzi arambwira ati urashaka inyanya cyangwa urimo gushaka inyama ndamusubiza nti inyama se naje kwibuka ko nagiye ntamufuka nari ntwaye igikapu ariko kirimo busa narabuze ndi erega budi birungo biryoshe inyama TikTok niyo yari yantwaye ureba abantu mu mihanda barimo guslaying batwawe niko gukomeza ndangara ubo bwenge bwagiye Instagram na Facebook bisigaye biryoshe kuruta inyama nubwo bitanurira ariko ndabikunda
ndabikunda kunde bitente no gusimbuka yewe. Ubuzima ni fresh ni bon ni betare ni prank. Instagram na Facebook bisigaye biryoshe kuruta inyama, nubwo bitanurira ariko ndabikunda kunde bitente no gusimbuka yewe. Nagiye gusura inshuti yanje vuga nti naje kugusura, arambwira ati waje ariko ndi ku kazi, namusubiza nti naje ni tayari pe, niko na bombe na chipo. Nagiye gusura inshuti yanje vuga nti naje kugusura, arambwira ati waje ariko ndi ku kazi, namusubiza nti naje ni tayari pe, niko na bombe na chipo. Ninjiye munzu ntangira gusakuza, nsanga ndi munzu y'umuturanyi, yari arimo kureba amakuru ya televiziyo. Arambaza ati urinde umuntu waje kwibesha, nagize ngo ndi muri boyke ntangira kubine kama murevi wa kingu na konyagi. Nagiye gusenga nishira imbere, niba kwebesha rica ndumva ngeneye imbabazi, urasetsa sha. Iyongerageje gutekereza ku kazi, nsanga ntekereza ibijyo. Iyo ntekereza ibijyo nsanga ntekereza amafaranga. Iyo ntekereza amafaranga nsanga ntekereza ubuzima. Ubuzima bukansubiza ngo fata umwanya uhumeke. Nagiye kugura phone nshya, umucuruzi yambaza RAM na storage, ndamubwira nti ifite memory yo kwibuka ibyishimo. Yaransetse ati uba ushaka smartphone cyangwa ushaka megaphone. Nari mu modoka ndegera kuri radio mvuga nti naho mpere ku station ya YouTube. Shoferi arambwira ati uyu ni taxi si internet tape. Instagram na Facebook bisigaye biryoshe kuruta inyama, nubwo bitanurira ariko ndabikunda kundi bitente no gusimbuka yewe. Wino ruzie maze ngushoneshe nkutemo turyesho, mwereke show face y'ubuzima ni buto mureke turyoshe, aje gushahaze duhinduka basha. Nagiye gusura inshuti yanje vuga nti naje kugusura, arambwira ati waje ariko ndi ku kazi, namusubiza nti naje ni tayari pe, niko na bombe na chipo. Yo, ubuzima ni uranyasha, rimwe na rimwe ubwenge wanje buja buyoba pe, nkumva ndimo ndaboba n'ibitekerezo bidasobanutse. Nagiye ku isoko ngura inyanya, data nibagiwe kugura inyama. Umucuruzi arambwira ati urashaka inyanya cyangwa urimo gushaka inyama? Ndamusubiza nti inyama se. Naje kwibuka ko nagiye ndamufuka mfite, nari ntwaye igikapu ariko kirimo ubusa. Naravuze nti erega burya ibirungo biyosha inyama. TikTok niyo yari yantwaye, ureba abantu bebina mu mihanda barimo guslengi batwawe, niko gukomeza ndangara ubu ubwenge bwagiye wate. Instagram na Facebook bisigaye biryoshe kuruta inyama, nubwo bitanurira ariko ndabikunda. Ninega n'ibitente bimwe bikunda gusimbuka yewe. Ubuzima ni fresh ni bon ni beta ni pre. Nagiye gusura inshuti yanjye mvuga nti aye kugusura, arambwira ati waje ariko ndi ku kazi, ndamusubiza nti naye ni tayari pe, niko na pombe na chipo. Nagiye gusura inshuti yanjye mvuga nti aye kugusura, arambwira ati waje ariko ndi ku kazi, ndamusubiza nti naye ni tayari pe, niko na pombe na chipo. Ninjiye munzu ntangira gusakuza, sanga ndi munzu y'umuturanyi, yari arimo kureba amakuru ya televiziyo. Arambaza ati urinde ndi umuntu waje kwibesha, nagize ngo ndi muri boyte ndangira kubyine kama murevi wa kingu na konyagi.
nagiye gusenga nishira imbere nibagwira sharija ndumva nkeneye imbabazi kuko n'ibitekerezo byanje rimwe na rimwe birasetsa. Iyo gerageje gutekereza ku kazi nsanga ntekereza ibiryo, iyo ntekereza ibiryo nsanga ntekereza amafaranga, iyo ntekereza amafaranga nsanga ntekereza ubuzima, ubuzima bukansubiza ngo fata umwanya umeke. Uwegiye kugura phone nshya umukuruza ambaza RAM na storage ndamubwira nti empa iyo ifite memory yo kwibuka ibishimo, yaransenje ati ubwo ushaka smartphone cyangwa psychologue. Nari mu modoka ndegera kuri radio mvuga nti ngaompere ku station ya YouTube, shoferi arambwira ati uyu ni taxi si internet cafe. Nagiye gusura inshuti yanjye mvuga nti naje kugusura, arambwira ati waje ariko ndi ku kazi, ndamusubiza nti naye ni tayari pe niko na pombe na chipo. Wino dusemaze nkushoneshe kutemo tuye show nkwereke show face, igihe nigita ubuzima nibuta ubumwe butari uwese, ajye gusha maze duhinduka basha. Nagiye gusura inshuti yanjye mvuga nti naje kugusura, arambwira ati waje ariko ndi ku kazi, ndamusubiza nti naye ni tayari pe niko na pombe na chipo. Yo, ubuzima nurenya sha rimwe na rimwe ubwenge bwanje buja buyoba pe, ngumva ndimo ndayobora n'ibitekerezo bidasobanutse. Nagiye ku isoko ngura inyanya ndataha nibagiwe kugura inyama, umucuruzi arambwira ati waje inyanya cyangwa urimo gushaka inyama, ndamusubiza nti inyama se, naye kwibuka ko nagenda mufuka mfite, naringwe igikapu ariko kirimo busa, naravuze nti erega buri birungo biryoshya inyama. TikTok nyo yari yantwaye, ureba abantu bebina mu miyanda barimo gusleng batwawe, niko gukomeza ndangara ubo ubwenge bwagiye Twitter, Instagram na Facebook bisigaye biryoshye kuruta inyama, nubo bitanurira ariko ndabikunda, undajya n'ibitente bimwe bikunda gusimbuka yewe, uzima ni fresh niboniwe tani pranki. Nagiye gusura inshuti yanjye vuga nti nagiye kugusura, arambwira ati waje ariko ndi